Blog Talk Radio. Nyiriho, no kuri mbana rapfuye, uyu
Arakoze Tatien Titus ati akira ishimwe mwami, akira ishimwe ryanjye, simba nkiriho, ni ukuri mba narapfuye. Uyu mwuka mpumeka nawishyura iki mucunguzi, umpaye fagitire sinabona icyo nkwishyura. Radio Ihuriro, ijwi ry'ihuriro rishya, New RNC ivugira i Washington DC. Turi kuwa gatatu tariki ya 12 Mata mwaka 2017, dufite saa 10:06, isaha munyihanganire, isaha za Washington DC, bikaba ari saa 4:06, isaha za Kigali, Bruxelles na Paris. Uno mwanya tugiye kubagezaho ikiganiro benshi mwari mutegereje. Rwanda Truth Commission yibutse bose tariki ya 8 Mata umwaka wa 2017. Iki kiganiro tukibagejejeho ku munsi wa gatatu w'icyumweru, umunsi radio yanyu ubundi yari yarateganirije ikiganiro amateka umwe n'ubwiyunge mudaherutse. Bakunzi b'icyo kiganiro, muzongera rwose kucyumva, muzakigezwaho mu minsi itarambiranye hagati aho. Nk'uko maze kubivuga, Rwanda Truth Commission yanditse amateka kuwa gatandatu w'igishize tariki ya 8 Mata umwaka 2017, nk'uko mugiye kubyiyumvira. Kandi uretse abari buvuge uno munsi, b'abayobozi bakuru ba Rwanda Truth Commission, hari n'abandi bayobozi bakuru bari mu mihango yo kuyobora icyo kiganiro no kugitegura ku buryo bunyuranye. Muri bo navuga nka Bwana Eugene Ndahayo. Hari rero n'abandi batumirwa bo muri za sosiyete sivile, bo mu mashyirahamwe anyuranye ya sosiyete sivile, abayobozi bo mu rwego rwo hejuru rwa Rwanda Truth Commission. Nk'uko maze kuyabwira, harimo birumvikana bake cyane batari bahari, ariko hari n'abandi bari mu mihango inyuranye yo gutegura uwo muhango, ariko mukaba mutari wumve mu biganiro ngiye kubashyiraho muri kino gice cya mbere, kuko ni igice cya mbere ndi wagezeho birumvikana. Hari igice cya kabiri tuzabagezaho ejo, twanze ko bibarambira ku buryo tubishyize ku minsi ibiri. Nk'uko rero mwabisomye ku rubuga rwa Radio Ihuriro, inama mpuzamahanga ya mbere kuri Jenoside yakorewe Abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abahutu yabereye i Bruxelles tariki ya 26 tariki ya 26 Werurwe 2017, iteguwe na Rwanda Truth Commission, yafashe imyanzuro myinshi igamije gusana imitima y'Abanyarwanda. Muri iyo myanzuro hemejwe ko tariki ya 8 Mata 2017 ku nshuro ya mbere Rwanda Truth Commission izibukira rimwe abazize Jenoside yakorewe Abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abatutsi, Abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abahutu, abandi bantu bose bakorewe ibyaha byibasira inyokomuntu, ko nabo bagomba kwibukwa. Uwo muhango wo kwibuka bose waje kubera Ubuseri nk'uko byari biteganyijwe kuri iyo tariki ya 8 Mata 2017. Biba ubwa mbere mu by'ukuri mu mateka y'u Rwanda, mu mateka y'Abanyarwanda, aho Abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abahutu bari bibutswe ku mugaragaro kubera ubwicanyi bw'abakorewe. Ubwo bwicanyi bukaba uwo munsi bwariswe Jenoside yakorewe Abahutu, nk'uko byari byemejwe n'iyo nama mpuzamahanga yari yabaye tariki ya 25 tariki ya 26 Werurwe. Nyuma y'ibyumweru bibiri gusa, nk'uko buri wese ubara iminsi yabibona, nyuma y'ibyumweru bibiri gusa byashyizwe mu bikorwa. Muri icyo gikorwa cya mbere cyo kwibuka, igice cya mbere cya Radio Ihuriro yateguye uno munsi kigizwe n'ibi bikurikira. Murabanza kumva ijambo ry'Imana no gusengera abababaye bose, birakorwa na Bwana Idefonse Mfite Umukiza. Harakurikiraho ijambo rya Perezida w'Inama Nkuru y'Ubuyobozi ya Rwanda Truth Commission, Dr. Inkiko Sengimana. Nyuma ijambo rya gatatu, muri ko umuntu yabivuga kuko ryambere no gusenga, irya gatatu
ni ry'umunyamabanga mukuru wa Rwanda Truth Commission Dr. Theogene Rudasingwa. Ijambo riri busoze ni rya Perezida wa Komite Nkuru Nshingwabikorwa ya Rwanda Truth Commission Bwana Jonathan Musonera, ariko hagati y'amagambo muraza kugenda mwumva ibipande by'amagambo yagiye avugwa na Maître Joseph Kikuru Mwana Mari, wari umuyobozi w'umuhango icyo bita mu Gifaransa Maître de Cérémonie cyangwa se Master of Ceremony, MC nk'uko abavuga ururimi rw'Icyongereza babimenyereye. Nk'uko nabivuze mu kanya ari igice cya kabiri, radio ihuriza hitishijo kizaba kigizwe n'ubuhamya, ubuhamya bw'abantu banyuranye. Murahishiwe rero abaza kumva kino kiganiro cy'uyu munsi, iki gice cya mbere. Ejo rwose ntimuzatangwe kuri gahunda yo kumva igice cya kabiri kigizwe n'ubuhamya, ubuhamya bukomeye cyane bw'abantu bahuye birebeye n'amaso yabo ayo mahano, hamwe na hamwe aho yabereye ayo mahano yabaye ku Banyarwanda, dore ko no kuyabona iyo yarokotse, bikugumamo. Bityo kimwe mu byo tugamije bikaba ari ukugira ngo abayabonye nabo bagerageze gusana imitima yabo bayasangiza abandi. Ikindi cyo uko kuyasangiza abandi kukaba gusana imitima y'abataramenye uko babo bishwe, ibyo byose muragenda mubyumva, nako muzagenda mubyumva ejo. Ariko mbere na mbere, reka nk'uko nabibasezeranije, dutangire twumve amagambo yavuzwe kuri uwo munsi, wa gatandatu tariki ya munani mata, duhereye ku ijambo ryavuzwe na Bwana Nkiko Nsengimana. Reka nze ndibashakire, ndabona ntariho mbibona, ndabona hari mfite ingorane zo kuribona, mwihangane gato. Reka mbe nshyizeho ndaribonye gatoya, mwihangane. Nako nari nibeshye gato ko navuze gahunda, haratangira ijambo. Iri jambo mu by'ukuri isengesho no kubwiriza kwa Bwana Idefonse Mfite Umukiza. Mbere y'uko nshyiramo iryo jambo rya Bwana rya Dr. Nkiko Nsengimana, reka rero tubanze twumve ijambo rya Idefonse Mfite Umukiza rigizwe no kubwiriza n'isengesho ku bababajwe bose n'ayo mahano yagwiriye u Rwanda. Abahanuzi igahunda bakoreramo ndetse isobanuro y'igitabo cya Bibiliya aje twifashishije umunsi utere gahunda y'Imana hano mu isi yari yihe. Dusigaranye yazuzuzaga abantu bariho bicamiriza cyangwa se babeho bafungiye abantu bazize ubusa cyangwa se babeho mu mahoro. Isubizo rero tugisanga hano muri Bibiliya. Turebye igicisho cya isomo rya mbere riraboneka mu itangiriro ry'igice cya kabiri umurongo wa karindwi. Buri Imana iremye umuntu yamuremye imukunda, ukumukunda kwa mbere yamuremye imurema asa nka we, imuha ishusho ye. Uko yitamukunda ntiha kumuha ishusho ye, kuba yamuhaye ishusho ye ni uko yamuhaye agaciro gakomeye. Uw'Imana yubashye ntabwo umuntu ari uzajya kumuhinyura ngo amugishire hatoya, kandi n'Imana ubwayo ishobora byose ariyo yamugize ko. Nk'uko tubibona mu itangiriro ry'igice cya kabiri umurongo wa karindwi, Uwiteka Imana iremye umuntu mu mukungu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubuzima buzima. Ntabwo Imana ntabwo yakoresheje ku mbaraga zayo yivuge iti umwuka n'umugemo. Imana niyo ubwayo yavuye mu ijuru imushyiraho umuriro ku munwa, imuhumekera umwuka wayo. Mwumva ko agaciro k'umuntu gakomeye cyane, bidakwiriye ko umuntu ari wese yafata uko yiboneye umuntu ngo amuvutse ubuzima bwe uko yiboneye, yumva ko ingaruka zitazabaho. Uwiteka Imana ifata uwo wa muntu yari yaremye imushyira muri iyo ngobyi
yamukuye n'ahantu heza cyane, imukoreye isi nziza, ishyiramo ibiti byiza, ishyiramo imigezi, kugira ngo umuntu abeho, abeho mu mutuzo kandi abeho anezerewe kandi abeho ashima Imana kandi yahesha icyubahiro. Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Icyo ni cyo Imana yahaye umuntu gukora mu isi, guhingira Edeni no kuyirinda. Icyo ni cyo Imana yaremye Abanyarwanda ibashyira mu Rwanda bawukorere banawurinde. Ntabwo Imana yaremye Abanyarwanda kugira ngo umwe yumve ko yasumbije mugenzi we ngo mwice yumve ko agomba kuba mu Rwanda. No, ntabwo bimeze. Imana yaremye Abanyarwanda ibashyira mu Rwanda ngo bawukorere kandi bawurinde. Ariko ibyo ntabwo byashobotse nyine ku bw'icyaha. Ariko n'abo bantu Imana yari yaremye ibashyira muri Edeni ntabwo babayeho mu mutuzo. Kuko igihe cyageze Kayini na Abeli cyangwa se Abahutu n'Abatutsi ntibumvikana. Kayini igihe cyageze Uwiteka abaza Kayini ati, ni iki kikurakaje kandi ni iki gitumye ugaragaza umubabaro? Imana hano irabaza Abahutu cyangwa se abaza Abatutsi, ni iki kibarakaje gituma mugaragaza umubabaro? Nimukore ibyiza ntuzemerwa. Imana yari yaremye umuntu imusaba gukora ibyiza, gukora ibyiza gusa nuko ibyiza Imana izakwemera. Ariko nuko ariko nudakora ibyiza ibyaha bitugatugira ku rugi kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiriye kwitegeka. Aha abantu bibaza bati mbese Imana yari guca n'urubanza abanyabyaha bazakora ibyaha uko babishaka? Ariko ntabwo bimeze. Imana iravuga iti, ibyaha biri imbere yawe biri gukomanga ku mutima wawe, ariko ibi byaha ni wowe byifuza. Ariko nubwo bose bikwifuza, wowe ufite uburenganzira, ufite n'ubushobozi bwo kwanga icyo cyaha ukakigeza ku ruhande. Niyo mpamvu bagwira nti uwo ari wese uri hano n'undi uri kure amenye ko yaba ibyaha by'ubwicanyi, yaba n'ibyaha byose byo ku ruhande, ufite uburenganzira n'ubushobozi byo kubyigeza ku ruhande ugakurikiriza, kuko nicyo Imana yakwemeye yagushyira mu isi. Kayini abwira Abeli muri umuntu nawe kandi bari mu gasozi. Kayini abibwira Abeli muri umuntu nawe kandi bari mu gasozi. Kayini ahagurukira Abeli muri umuntu nawe aramwica. Nk'uko nabigaragaje Kayini na Abeli ni ikibazo gikomeye cyane kigaragaza Abahutu n'Abatutsi. Abahutu bahagurukira Abatutsi babica, Abatutsi bahagurukira Abahutu babica. Ariko ibi byose nubwo bose babikora cyangwa se babikoze, ntabwo Imana iri kure. Imana ibireba. Aricyo cyatumye Uwiteka abaza Kayini cyangwa se mbaye Uwiteka abaza Abahutu cyangwa se Uwiteka abaza Abatutsi ati, abe umwana wawe ari he? Aramusubiza ati, ndabizi se, ndi umurinzi wa murumuna wanjye. Uwiteka abaza Kayini ati, icyo wakoze icyo ni iki? Ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe rirantakira ku butaka. Ubu uyu munsi turabaza tuti, baba Abahutu baba Abatutsi. Uwiteka abaza ati, ijwi ry'amaraso yapfuye za miliyoni na miliyoni zirenga ziratabariza mu butaka, zihamagara Imana ko zaziza ubusa. Mu by'ukuri gupfa ntabwo ari ikibazo, kuko umuntu wese uriho azapfa. Ntabwo turi hano kugira ngo twibuke abapfuye, turi hano kwibuka abishwe. Gupfa ubwo ntabwo ari cyo kibazo, kuko ntawe utazapfa. Ahubwo ikibazo ni uko hariho abicanyi. Umwicanyi uteje ikibazo gusumba ibindi byose ku isi. Niyo mpamvu turi hano kugira ngo twibuke abishwe, ahubwo ngo twibuke abapfuye. Aramubaza ati, icyo wakoze icyo ni iki? Ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe rirantakira mu butaka, none uri ikivume, ubutaka bwanga bwasamuye akanwa kabwo kwakira amaraso ya murumuna wawe. Ubwo ukuboko kwawe kwavushije nuhinga ubutaka uhereye none, ntibuzakwerera umwero wabwo, uzaba igicamuke n'inzererezi mu isi. Ibyo birabwirwa uwo ari we wese wavushije amaraso y'inzirakarengane z'Abahutu, uwo ari we wese wavushije amaraso y'inzirakarengane z'Abatutsi, abahoye uko bapfuye, abahoye uko baremwe, abahoye uko bariho. Kandi nk'uko nabivuze, umuntu yari mu ishusho y'Imana imurema, imuha gahunda yo kubaka isi, yo kuyirinda. Ariko byose ntibyashobotse kubera icyaha abantu banze bishyira mu mutima. Ariko kandi Imana irongera bisobanura neza mu gitabo cy'Abaroma
igice cya 18 iyo wanze imana imana irakurakarira kandi nawe nyine uhura n'ibibazo mu gitabo cya Roma igice cya mbere umurongo wa 18 haravuga ngo umujinya w'imana uhishurwa uva mu ijuru ubyukijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu byose bashikamiza ukuri gukiranirwa kwabo abantu bashikamiza ukuri mu gukiranirwa kwabo yakwica abantu akumva ko yabaye intwari avuga ngo bone ko yisha abantu byawe ikibazo abo kumva ko yabaye ubutwari bwinshi ko yisha benshi wenda kuko yagamije kugeza ku butegetsi akaba bugezeho akumva ko yabaye intwari gusumba abandi bose ariko ntite ku bantu ku maso y'abantu bataka bapfuye bazi gusa abo bantu bose bashikamiza ukuri mu gukiranirwa kwabo kuko bigira kuko bigaragara ko bazi imana mu by'ukuri nk'abanyarwanda twavuga ko nka 90% bazi imana ariko se ibiba cyangwa se ibyabaye bigaragaza ko bazi imana ariko imana yavuga iyo yari ibizi inabivuga mbere hose kuko bigaragara ko bazi imana imana ikaba iri ikaba imana ikaba ariyo ubwayo yabibahishuriye ubwo yabibahishuriye ubwo bwenge kuko ibitaboneka byayo ari byo bubasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo bigaragara neza uhere ku kurema ku isi ntabwo avuga imana itariho uko imana yaremye abantu kubona umuntu ariho ukabona ibimera bimera ibyo byonyine urebye ku mpande zawe zishobora kugaragaza ko imana iriho kandi kuko yaremye abantu ifitiye umugambi wawe bigaragaza ko ibyo yaremye kugira ngo batagira icyo kwireguza ibyo imana yaremye ni umuhamya wo kuvuga kugira ngo utabona icyo wireguza uko ubwo bamenye imana batabibahirije nk'imana habe no kwishima ahubwo bahinduka abibwira ibitagira umumaro maze imitima yabo y'ibirimarima icura umwijima nubwo twamenye imana nk'abanyarwanda ntabwo twabibije nk'imana ntabwo twakundanye ngo tube mu bantu bubahana cyangwa se bakora bagamije kutahiza umugozi umwe ahubwo ubuimarima bw'abantu bwo kumva ko ukeneye ubutegetsi cyane bwatumye abantu bicana kugira ngo ukunde ugera ku butegetsi tuyicare ku bantu bapfuye wajya ku butegetsi kumva ko wabaye intwari ugaragara kumva ubutwari mu by'ukuri dusubiye inyuma gato ntabwo ubutwari bw'umuntu ntabwo umuntu yitwa intwari kubera ko yishe benshi ahubwo intwari ni uwemera gupfa kugira ngo abandi babeho ntabwo intwari ari uwica kugira ngo abeho ahubwo ni uwupfa kugira ngo abandi babeho ariyo mpamvu iyo wemeye gupfa kugira ngo abandi babeho uba ukurikiza n'amategeko y'imana uba uha agaciro ikiremwamuntu nk'uko imana yagira ikiremwamuntu kandi iyo ubwo twanze kumva imana kandi ubwo twanze kumenya imana nacyo cyatumye imana ibareka ngo bagire imitima yabaye akahebwe bakora ibidakwiriye ubwo twanze kureka imana byabaye ngombwa kuko abahutu bapfa byabaye ngombwa kuko abatutsi bapfa kuko imana irakureka ntabwo imana ikoresha agahato imana atanze ribete kugira ngo abantu bose bakore mu mutuzo mu bwisanzure imana yagagumye gutegeka abantu bose bakaba mu bipanze rwose ababa bose agapfa ariko siko bimeze aho imana ishaka ngo wihane ntawe ushyizeho agahato kandi ahubwo utere imbere uhindukiremo kizima imana yishima ubwo nitwanga gukora rero ibyo imana ishaka nibyo nyine imana izakureka wuzure ibibi byawe kandi urimbukire mu bibi byawe dukomeje hano kuri iki cya 20 mu 29 ngo buze gukiranirwa kose n'ububi no kurarikira n'igomwa buzuye n'ishyari n'ubwicanyi n'intonganya n'ubugambanyi no gukira ku mubyimba no gusobanuriza mu byongorerano n'abatukana n'abanga imana n'abanyagasuzuguro n'abirarira n'abihimbira ibibi n'abatumvira ababyeyi n'indakurwa kuzima aba bantu nibo dufite ubu ngubu gusa ibi bintu byose mvuze nibyo byujuje abantu b'iki gihe kuko abandi bateye imana aricyo gituma kubwo guta imana n'ubwo bwicanyi bwose bubaho ndetse bwanabaho ntibicuze ahubwo bakumva babaye intwari kuba barishe benshi ahubwo bakumva ko n'ubwo yishe atagomba kwibuka uwe kuko afite kwinangira umutima we kuko imana kubwo wataye imana imana yakuretse nyine ngo upfiremo ibyo bibazo byawe kuko ubanze kumva n'ubwo bamenye iteka ry'imana yuko abakora ibisa bityo bakwiye gupfa n'ubwo tuzi neza ko abakora ibisa bityo bakwiye gupfa uretse kubikora ubwabo gusa bashima n'abandi babikora ibi ni igitangaza usibye no kuba batisha abantu
aho ushima n'ababikora dusuye mu Rwanda byibuze gatoya tukareba nk'ibyabaye tukarigira igihe apfa abantu bamwe batangiye guhakana bati ntabwo tuzi uwishakarigira aho Kagame ubwo yahagutse ati ahubwo mwakumva mubyemera none hano baravuga bati usibye no kuba bashimba ababikora usibye no kuba badahubwo batabikora bashima n'ababikora aho biragaragaza ubuhenebere bwo mu minsi imeruka kubw'icyaha imana yaretse abanyabyaha ngo bakunde bahenebere mu byaha byabo kandi ibyaha byabo bizabarimbura ariko noneho ibingibi byose nubwo bimeze bityo imana iyo hari icyo ikwifuriza wowe mu bantu bicaye hano imana hari icyo twifuriza abanyarwanda hari icyo twifuriza imana iravuga iti muri zaburi igice cya mbere hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi icyo ni cyo imana twifuriza hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntiyicarane n'abakobanyi ahubwo amategeko y'uwiteka niyo yishimira kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa nijoro aho se amategeko y'imana ntawe utayazi amategeko y'imana twayizi amategeko y'imana ni icumi niyo kwicara irimo ubu tukabishwe ariko itegeko ry'imana ntabwo icyo kibazo cyabaye mu rwanda ahubwo barishwe si no kwica abashima n'abicanyi ariko ubu umunsi tuhamagarirwa gufatira amategeko y'imana tugashyira mu mitima yacu nta mana ntacyo tuzageraho ntabwo umuntu ubwe ku giti cye yahagara akavuga ati ibyabaye mu rwanda ntabwo bishobora kongera kuba ntabwo bishoboka ku giti cyawe ahubwo se uriho iki nk'umuntu kugira ngo uvuge ngo ibyabaye ntibizongere kuba igifite akamaro ni ukwizera imana yonyine yo ishobora byose iyo yari umuntu iyo izi bizaba uyu yizeye ugakora ibyo ishaka ibyo yabaye ntabwo bishobora kuba kuko wizeye imana ariko nk'umuntu ntabwo ushobora guhaga kuri radiyo ngo ngewe ibyawe ntabwo ushobora kuvuga ntabwo bishoboka nk'umuntu umuntu uzapfa ejo bundi umuntu ufite iminsi mike yo kwitambukira uvuga sinzi ntabwo bizongera kuba ushingiye ku iki ariko ushingiye ku ijambo ry'imana ukavuga uti umaze kuba ku muryango nyarwanda muzima umuryango nyarwanda ukundana umuryango nyarwanda wubaha imana icyo gihe rwose ushobora kuvuga uti ibyabaye ntibizongera kuba kuko bazi agaciro k'umuntu kuko baha imana icyubahiro akaba ariyo mpamvu rero dusabwa kugira ngo twese twubahe imana twicishe bugufi twumve duhe agaciro k'ikiremwamuntu duhe agaciro k'ikiremwamuntu kandi tuteganye ko ikirimo twifuriza kugira ngo twubake u Rwanda ruzima u Rwanda ruzasoma abana bacu bakaba mu mahoro uyu munsi turibuka ubucyayi bwose bwakorewe abanyarwanda uyu munsi turibuka ubwicanyi bwose abanyarwanda bahuye nabwo kugira ngo biduhe imbaraga uyu munsi zo kwanga icyadusubiza mu bwicanyi twanyuzemo n'ubundi bugikomeza uyu munsi turibuka bacu twabuze twifuza kubaka u Rwanda rw'ejo hazaza ruzira umuze u Rwanda rutazaraga abana bacu u Rwanda rutazaraga abana bacu bakabanamo u Rwanda rutazaraga abana bacu bakabanamo amahoro turibuka twifuriza amahoro n'urukundo mu banyarwanda twese kuko aricyo dusabwa n'imana ishobora byose turibuka dusaba imana ishobora byose kwakira abavukijwe ubuzima bwabo niba bapfuye bizeye turibuka dusaba imana ishobora byose kubabarira abanyarwanda ibyaha byose bakoze no kubaha umutima w'urukundo no kubana amahoro turibuka dusabira u Rwanda umugisha murakoze babarire nawe imana ikurengere bababarire nawe imana igutabare bababarire nawe imana ikurengere bababarire nawe imana igutabare bababarire nawe imana ikurengere bababarire nawe imana igutabare bababarire nawe imana ikurengere bababarire
nawe Imana igutabare hahirwa abagenda bazi kuko aribo bazabigirirwa hahirwa abashagura kuko aribo bazahugwa warahemukiwe bihagije ariko bababare nawe si bo bababarire abo nabo ubababarire yakwirukanishije mu kazi uwo nawe mubabare nabo si bo bababarire nawe Imana ikurengere hahirwa abagenda bazi kuko ari bo bazabagirirwa hahirwa abashagura kuko ari bo bazahugwa ijuru ni ry'intwarane abanduye imitima ntibazaritahamo hahirwa abanyembabazi kuko ariho bazabigirirwa hahirwa abashavura kuko ariho bazahazwa warahemukiwe bihagije ariko babarire nawe Imana ikurengere hahirwa abanyembabazi kuko ari bo bazabigirirwa hahirwa abashavura kuko ari bo bazahazwa warahemukiwe bihagije ariko bababarire nabo si bo bababarire kandi mwiriwe nambwiye ngo mubikanye ko twaganira ku kibazo cya Jenoside yakorewe Abatutsi ntabwo ari nakwita conference ni igitekerezo ni ibintu uko tubibona muri Rwanda Truth Commission ariko nanone birimo nanjye rwanjye ku giti cyanjye ibintu uko mbibona nyuma rero nkagira ngo tuze rwose na nyuma kuganira kugira ngo uyu munsi ni uwo kugira ngo tuganire ni umunsi wo kwibuka uwo ni Bwana ni Dr. Giko Nsengimana perezida wa w'inama nkuru ya Rwanda Truth Commission y'Abatutsi ubundi kugeza ubu
akazare bikwiye no kuyibaho ariko mu minsi ishize sigaye mbona kuri za murandasi n'iki ubu n'icyo kibazo hari abatangiye kuvuga ngo ngo abavandimwe bicanye hagati yabo n'iki kandi ari ikintu kirenze abavandimwe barahura bashobora kurwana bakicana ariko ntabwo ujya mwishyiraho icyo ari cyo ushobora kumwicira yuko muri gupfa isambu kuko ari umuvandimwe icyo gihe birumvikana ariko ngira ngo mpamye uko jenoside yakorewe abatutsi bari mu gihugu muri 1994 ni ihame rikomeye n'umusaraba w'u Rwanda nk'uko Kizito Mihigo yakundaga kubiririmba ukunda kubivuga tugomba kuwemera n'umusaraba w'igihugu n'umusaraba w'u Rwanda tugomba kwemera guheka kuko abatutsi barishwe kubera ko ari abatutsi nta kindi barishwe gutama badakopfura twari mu Rwanda twagiye twarabibonye barahizwe ubukware barabirukankana ku gasozi babaroha mu nzuzi barahizwe mu mikokwe barahizwe mu mashyamba kugira aho bakoresheje imbwa kugira aho batwitse amashyamba ngo basohoke nk'inyamaswa bicwe ibyo bintu byarabaye nta muntu rero ushobora kuvuga ngo yari intambara yagize gute ntabwo intambara yaka yuko ugera ahantu nk'aho ubutse ubuzima bw'undi kubera ukwari kubera yuko ngo ari abatutsi nibaza buri gihe nti amahano nk'ariya yashobotse gute nta gisubizo rwose mbona nshobora kubiha ukuntu abantu bahinduka nk'ijuru bagafata umuntu wese uko bamufata uko bamuzi bati uri umututsi gusa nta kindi Imana yagutanze mbese abantu bakajya mu bintu nk'aho barimo gukora itegeko ry'Imana barimo gusa n'aho barangiza kugeza ubu ntabwo ari ibintu byumvikana ntabwo simfite uko nabyumvikanisha ngo byagenze gute mu bantu bigira gute kugeza ubu ngubu kuri njye ni amayobora maremare ntabwo nzi ko ari ibintu bishoboka ibyo bintu rero uyu ni umwanya tuba twajemo ibyo bintu bigomba kumenyekana hari abavuga ngo hashize imyaka 20 n'itatu aho bigeze abantu bari bakwiye gusohora bagaceceka oya ni ibintu bigomba guhoraho kuko nahoze mbuvuga n'umusaraba w'u Rwanda tugomba kumenya kwikorera kugira ngo tubisigire abana babimenye abuzukuru babimenye abuzukuruza babimenye u Rwanda rwose rukomeze ayo mateka ruyahane kugira ngo atari ukuvuga ngo ni ukwibuka gusa ariko kugira ngo kubyibutsa kugira ngo ibintu nk'ibyo bitazongera ikintu gitera ikibazo jenoside y'abatutsi ni ari abantu bayemera bakavuga ngo barayemera ariko bishwe nande wapi iyo uvuze rero uti jenoside yarabaye
naye mera ariko bakubwira ati byageze gute ugaceceka burya nkaho bivuga kutayime kuko wanze kuvuga wayikoze wayikoresheje ari ikiganiro cy'umuntu numvise nyamashyaka avuga ngo abemera jenoside y'abatutsi ngo ni abatutsi ku ruhande rumwe ngo n'abanyamahanga ku rundi ruhande naje kwibaza nti njyewe se ndi bubahe ubwo numvise ko ndi umunyamahanga umuntu ntiyatinyuze ubwo yuko hari abahutu babyemeza nge n'umuhutu ariko ntabwo babivuga ngo babyerure bavuge bati hari abahutu ndetse nta benshi babihamye kubona rero umuntu ageraho ukumva barabyibagiza ukuva ko ikibazo cya jenoside y'abatutsi ari ikibazo cy'abatutsi n'abanyamahanga biteye ubwoba nkumva ko rero ni ngombwa yuko umuntu niba uri umuhutu uzi ko jenoside yabaye ni umwanya wo kubwira umututsi warokotse uti mpore humura ejo tubikomeze ibyo bintu bitazashoboka abatutsi bishwe nande ngira ngo mbahe kuruti cyanjye muri 1994 nari mu Rwanda ariko ibintu byagiye bitangira FPR yari imaze kugera mu Rwanda imaze kugera muri CND murabyibuka bamwe abandi ndabona ngo bari bakiri batoya nta n'ibyo bazi bagomba gushyiraho inzego z'amasezerano ya Arusha bari bemeranyijeho amashyaka yari yemeranyijeho na FPR mu kwezi kwa mbere muri 1994 biraba biyananirana pe biyananirana ku buryo umuntu yabonaga yuko nta kindi kintu gishobotse ndibuka icyo gihe nayoboraga sosiyete sivile mu Rwanda tutayiteranya tujya kurebana n'abahagarariye za kiliziya turabyiga kugira ngo turebe ko hari ikintu twashobora kuvanamo twabwira abanyamashyaka ngo turebe ko babyumva dufatanyije n'ibihugu by'amahanga icyo gihe ndabyibuka yuko twashoboye rwose kubwira amashyaka hari ikibazo muri MDR na PL hari ikibazo gikomeye cy'abantu bazajya muri guverinoma tuza kugera ahantu twumvikana nabo yuko babona kumvikana abantu bazajya muri guverinoma ku ruhande rwa MDR no ku ruhande rwa PL ikibazo mbese urebye gisa naho kiboneyewe umuti ariko hagati aho ngaho twagiye nyine twarebye amashyaka yose ndibuka rwose twagiye mu kwezi kwa kabiri niko twagiye kureba abantu bo muri MLNZ kwa kabiri gushyira mu kwa gatatu tubasanga ku cyiciro cyabo tuganira nabo ndibuka umuntu witwa Nzirorera niwe wari sekretere nasiyonali ubwo twabwiye tuti nyamuneka rwose nimutuze kugira ngo aya mahoro twese turayashaka ni amahirwe tugize ko abanyarwanda bari hanze batahutse ko tugiye gusangira igihugu tugiye gusangira none ni mwemere kudusangira n'ubuyobozi bw'igihugu
ko tuje muri demokarasi n'ibiki byose icyo gihe rero bavugaho ko ngo ariko byari byuko ifirimo gutegura kongera kubura imirwano ndabibuka zirorera yaratubwiye ati nta muntu tuzashotora ati ariko nibadushotora ati muzibonera kaza ibyo bintu navuyeyo numva ko twabona ko intambara igiye kuba koko hashize iminsi tujya muri muri FPR harya muri CND twagiraho rwose tu uzi neza ko umuntu wajyaga muri CND wese baramuru yabaga ari sibure niyo yari kuvuga ati icyo duharanira ni ikintu gikomeye tujya muri ni dukureba FPR turayibwira barambwira bati tugiye ku ati ibyo by'imirwano byo tugiye kujyamo rwose ese ko abatutsi na opposition tuzashira bya bindi bababwiraga rwose bababwira mu kabyumba njyewe barabimbwiye by'umureti udashobora kuboneka amagiya tamini babivuze numva ndababwe bonye mbabwe baransubiza ngo ariko ngo hazaboneka warokoka nyamaye ni nuno bigiye udubi ni ukuvuga ko mwadutanze nicyo bivuga naramanutse njya ku naruhukiye kwa ambasaderi wa Etazuni rwose yanyakiriye mu masaha abiri mubwira ibyo numva arambwira ati ibyo byose natwe niko batubwiye njya kwa ambasaderi w'ububirigi ambwira kimwe njya kureba nonce apostolique ambwira gutyo njya kureba wari uhagarariye ubusuwisi noneho baza gukora akanama barantumira uko ari bane tuganira ibyo bati ibintu twabihagarika dute ubwo na minuwari yavugaga ko bagiye kugenda bati ikintu mushobora gukora ati initiative zose mwakora muzikore rwose ni byiza ubwo rwose ndibuka ku itariki ya 31/3 nibwo twakoze itangazo tuvuga ati minuwari kugera ahantu ijya kuko ibigiye kuba rwose nibagenda ibigiye kuba mu community international imenye yuko uzaba ifitemo uruhare rukomeye yuko utuma abasirikare bagenda nta kigenda turabikora tugeze ku itariki ya 6 indege ihanura ntabwo sinigeze ntekereza na rimwe yuko intambara ishobora gutangira itangijwe n'icyo noneho nibwo natekereje bukeye mu gitondo niho bya bindi bambwiye nabibonye icyo gihe nari Butare zimwe umuntu rwose bamwe ko utariki kuko bahereye ku giti cya nyuma cy'Inyamirambo ruguru interahamwe urimo zirimo kuza na zizinze ku bindi uko abantu bari babazi abantu batusa aho bari bari byari bizwi ndivuga ko no mu mujyi wa Kigali bigeze gukora rusansuma ibintu byarabaye mbona ibyo bambwiye birabaye none umuntu yabigisha bigaragara ko abatutsi bishwe n'intagondwa z'ingoma ya Habyarimana ikindi kigomba
kuvugwa kikamenyekana ntibagomba kugitinya zakoresheje abasirikare cyane cyane bo mu rwego rwa rw'abarinda ka president rwa garde présidentiel ni intera iyo bavuga intera hamwe abantu bakeka yuko ngo zigengaga intera hamwe ntabwo zigengaga zari zategeka koko iyo bavuga nyine bona kuvuga kuko ari umututsi ni byiza bikavugwa yuko ubwo abatutsi n'ubizi ubwo karugara afite umuyobora mu ishyaka secretaire national w'ishyaka ziyo iyo yivuye ati interahamwe zanjye ni wowe wazambikaga uzi kuki wabigira ngo interahamwe se ubazandikaga wazambikaga yavuga ko atari waziyobora wavuga ati interahamwe zanjye yavuga ko atari we waziyobora interahamwe rero zigira nyirazo ntabwo rero wavuga ngo abantu umuntu nazirorera wa secretaire national ukavuga ngo nta ruhare bafitemo biragaragara ibyo ni ukavuga ngo abaturage ngo barahagurutse kubera umujinya ngo abahutu bica abatutsi kubera ko indege iguye n'ibiki ntabwo bishoboka ibyo hari abantu bagennye ko wa mugani bavuga kuko bashotowe ko bati ubutegetsi turabubuze nabo niwaza bazasange ari ivu iki kintu kigomba kumenyekana kandi amateka akabyemeza ba bantu tukemera amateka yabaye ibintu nuko byagenze aho hantu rero ntabwo bavuga ngo abaturage barahagurutse gusa bari bafite ababayoboye ikindi navuga ni uko mbere mu giturage uko bagendaga nyine ubwicanyi buza mbere abatutsi bagiye bahungira kuba muri za kiliziya gusa bagiye bahungira no mu ngo z'abahutu babana n'ikiguzi bamwe mbere rero uko byagendaga rwose ubwo hari abantu bazaga nyine n'imihoro n'iki ariko icyo gihe bigitangira abari bafite iyo mihoro bashaka kwica abatutsi imbaraga zabo zari nke ku bari bafite iyo mihoro bashaka kubarengera ibyo ni ibintu nabonye rwose haje mu imbunda haje mu magoronade ibintu birahinduka ntabwo wavuga rero ngo izo goronade izo mbunda zavuye hejuru gusa hari abazitanze nyine icyo kintu rero kigomba kumenyekana abantu bakomeza kujya bavuga ngo iyo jenoside ngo ntabwo ari byo n'abantu bicanye oya bifite uwabigennye ni ukubyagira kuvuga ngo FPR yahanuye indege ngo niyo ntabwo ariyo yabahaye noneho kuvuga ngo indege irahanutse noneho nimukore ibi nabo uwabikoze nibyo koko afite uruhare rukomeye gukora ikintu nka kiriya bari bazi icyo bizatanga ariko ntibibuza yuko abo bantu bayemerewe desideri uruhare babifitemo rwemezwa ariko nanone ntibibuza yuko FPR bigaragara yuko abatutsi bo mu gihugu yabagize iteme ry'ubutegetsi ntabwo yigeze ihagarika jenoside n'ibintu babeshya ntabwo cyari ikibazo cyabo guhagarika jenoside ikibazo cyabo cyari ugutsinda intambara bagafata ubutegetsi ibi mvuga n'ibyo nuko nabibonye ndibuka ko hari n'abandi bandi nabo bagiye babibona
bakabona yuko ari uko byagenze nuko byagenze abantu rero bagomba kumenyekana tukahavuga kugira ngo tubisigire abana bacu babimenye n'abuzukuru uyu mwanya rero umwanya rwose ukomeye ni umwanya wo kugira ngo dusangire akababaro n'agahinda ni umwanya wo guhamya kugira ngo tubwire abacu ko tubazirikana abanyarwanda tubazirikana nk'abaziranenge kubabwira umwenda tubafitiye n'umurage navuga n'igihango tugomba gukomeza u Rwanda n'abanyarwanda umuntu w'umwicanyi muri ibi wishe abatutsi uko ni kimwe none wice abahutu nuko bameze nk'aho bica kabiri ubwa mbere ni uku kwica bagatsemba ubwa kabiri ni ukugira ngo bakwibagize ko bafite uruhare ko aribo bakwica noneho no mu gihugu ndavuga nk'abatutsi bari mu gihugu barokotse ukabona ubu umwanya wabo ni nk'aho ari abanyarwanda b'ubwoko bwa kangahe nanone ubwoko bundi nta ruhare nta mbaraga nk'abanyarwanda bumva ko nabo basangiye igihugu kimwe n'abandi abatutsi bari mu gihugu barokotse nabo barahejwe ubu rero ni umwanya ni ukuvuga kuvuga yuko ariko turacyariho ni ikintu gikomeye cyane kuko abatutsi bagomba gukomeza bavuga ati turacyari ntashatse kudutsemba ariko turacyariho twararokotse bikagaragara yuko abantu baribeshya ntushobora gutsemba umuryango ntushobora gutsemba ubwoko niba iteka hasigara ntihabura akantu kabuta hari ako kantu kakarokoka ako kantu rero urakajyana kakubera iruhuza bambwiye ngo nabyumvise ko ndimo kurenza igihe ndashaka rero kuvuga yuko ni umwanya nanone wo guhamya ko tudashaka gukomeza kuvugirwa ko abatutsi ntabyo ugomba gukomeza kwemerwa kuvugirwa no kugira ngo ni umwanya wo kugira noneho abantu bivugira hari Kizito hari nizo bati ntabwo tugomba kwemera gutoberwa amateka tugomba kwemera kuba insina ngufi ni umwanya rero uretse kuvuga ngo ko kwibagirwa nuko abantu barokotse bagomba gufata imbaraga zabo bagahanga u Rwanda rw'ejo kugira ngo aribo babikorera kugira ngo ejo amahano yabaye atazongera nta bandi babishobora uretse bo kugira ngo atazongera kubabaho atazongera no kuba ku bandi nicyo kintu nagira ngo mvuge kuko bambwiye yuko nafashe igihe kirekire urumva ibindi tuzi kubigarukaho kungurana ibitekerezo murakoze arakoze Dr. Inkiko Nsengimana kuri ubu buhamya bwe aduhaye nk'umuntu wari wibereye mu gihugu mwumvise ukuntu asa nk'aho abivuga rwose ko ubwicanyi bwabaye mu gihugu jenoside yakorewe abatutsi yabaye ayireba umwanya rero ukurikiyeho nk'uko kuri gahunda biteganyijwe
arumwanya wa Dr. Rudasingwa Theogene ubwo ndasaba ko abari ku banga bw'ibyuma thank you.
kumva dude okay ndagira ngo murakoze banwele ndagira ngo bande bakoze mwese bacyanyumva turakumva ndagira ngo batuze nanjye mu byukuri nta kindi kinzinzi hano haracyari kare mu gitondo uretse kudakwifatanya namwe mwese kuri uyu munsi w'akababaro wo kwibuka kandi kwibuka hamwe nagira ngo mbanze ariko nshimire abayobozi ba Rwanda Truth Commission kuba mu mavuriro mashya tuvuye muri ya conference yagenze neza uyu munsi rero bakaba bashoboye kongera gukora iki gikorwa kudutegura iki gikorwa cyo kugira ngo duhure kandi twibuka amarorerwa yakorewe abanyarwanda abatutsi abahutu ndetse n'abatwa nuko nyine tuba dukunze sinzi ari ukuvuga ko ari ukwikunda cyane abahutu n'abatutsi kuko mu kwikunda ntabwo mubona cyane kubera ko ibihe bye nyine izi mpfu tuba twibuka ahubwo umuntu yanavuga ngo turiyane kuba rero iki gikorwa gishobotse tugahurira ahangaha twibuka abacu ni igikorwa cy'ingirakamaro nagira ngo mbanze nshimire nyine abayobozi ba Rwanda Truth Commission tunashimire mwebwe abatangwa b'u Rwanda buri gihe muhora ku rurembo nyine muhora mupatikana nyine imyaka yose ishize mutegura ibintu nk'ibi nagira ngo mbashimire kandi ndashimire namwe mwese abaje kwibuka banyu ndetse nashimire na Leta y'u Bubiligi gushimira Leta y'u Bubiligi ngo nabyo birakwiye kuko niho twahungiye niho muri niho duhora dutegura ibikorwa kandi bakadufasha mu kugira ngo bibe mu mahoro no kugira abatuzana n'abakatubayo kandi bazi neza yuko ubutegetsi bw'igihugu cyacu ubutegetsi bw'u Rwanda butakwikunda na gato cyane cyane bugakunda ibyo kwibuka bose no kwibukira hamwe kuba rero baba batsindutse ngo nabyo babishimira Leta y'u Bubiligi uretse rero kwifatanya namwe mwese mu materaniro ahangaha uyu munsi ntabwo numva mfite byinshi byo kuvuga uretse ko ibyo bagenzi banjye bavuze cyangwa ibyo bari buvuge ndemeranye na byinshi dushaka kwigana ndabizi neza ko atari ibigisha ibyimbano iyo bavuze ngo ndabyemeye ijana ku ijana ibyo bavuze cyangwa se bari buvuge ariko nagira ngo buvuge ku kintu kimwe gusa hanyuma mbasubize ijambo hariho ikintu mari y'igihe kirekire ntekerezaho kijyanye n'ibyo mu cyongereza umuntu yita lost generation cyangwa se lost generation generation yo ndio fani bari hafi generation ni generation urungano urungano rero rugenda rusimburanya ariko cyo nagira ngo mbiteho gato n'icyo kintu cya lost generation kuko nigeze no kuvuga nyine ko kuri radiyo hari umuntu w'umunyapolitike tugeze guhura w'umuhutu nanjye ndi umututsi mubwiye ariko inkuruzyo ubumwe bwe mwikoreye abayobozi bwo twebwe twikoreye nk'abayobozi ni urusyo rukomeye cyane kubera ko twirengereye amashyiga abiri urusyo ebyiri not amashyiga inkiyo ebyiri
incendio kuvuga ngo iyo genocide y'abatutsi iyo genocide y'abahutu izo nyinshi mu by'ukuri cyane cyane abantu b'abayobozi ariko n'abanyarwanda kubera ko kuri iya genocide zishoboka kubera ubuyobozi bubi ariko zinashoboka kubera abayoboke cyangwa se abaturage b'igihugu badafite imbaraga kuko batazihawe kuko bahejwe mu bintu byinshi kandi nta genocide ijya igira icyo ngo ize yikubite hejuru y'abantu byari byaramaze imyaka myinshi hari ibintu abantu bagiye barengaho birengagiza amaherezo bikagaragaruka ariko iyo abantu babibona bagira ngo n'inkiko umuntu yafashe umuntu yarebaga genocide y'abatutsi akagira ngo ni ibintu byiza bicaye hejuru y'abantu amakamera afata ibintu byose wavuga nyine bakasobanura yuko ngo bahutu n'abatutsi n'ibyo bamenyereye ngo bahora bicana ngo buri myaka ijana ubwo basubiye mu cyo basanzwe bazi mu mwuga wo bazi iby'abahutu abahutu ba kugeza kuri aya magingo turimo guharanira ngo byemerwe ko ari jenoside ibyo nabyo ntabwo abantu bagira batya ngo bakavuga ngo n'abapfuye muri ngombwa nuko ngo abantu bihoreraga ariko nta jenoside ijya ibwira abantu ahanini rero ibyo bibazo dukwiye kujya tureba tuba dukwiriye gushakisha amateka yacu icyo kintu cya rosi generesheni generasiyo itakara ni umwe muri fagitazi zikomeye cyane dukwiye gutekereza kuko murabona kuva muri 59 natwe twasa nk'abavukiye mu buvuzi tukarinda tukagura tugafata intwaro ariko tugafata intwaro dufite n'uwo mujinya abahutu bashoboye guca muri revolisiyo yo muri 59 nyuma y'imyaka 100 hakavamo abantu bafata ubutegetsi bakavuga ko bagufashe n'izina ry'abo bahutu ariko n'abo bahutu bavuga ko bakwiye kuba barangira bakaza kubata noneho bagasa n'abatutsi abatutsi bagasa nk'aho ari imbuza abaturage bo mu cyiciro cya kabiri nk'uko abahutu uko biri ko ubu ngubu mu rwanda nyine barubamo nk'abaturage b'icyiciro cya kabiri urumva nkatwe umuntu yatubara hari abantu benshi kuko iyo mubona abantu bavuye mu buhumbi icyo gihe muri 99 mukabona nyine ba kagame mukabona ba rudasingwa mukabona n'abandi bavuye aho ngaho hirya no hino muri congo muri mu burundi uganda muri kenya muri tanzania hose aho twararongotanaga iyo ubona abantu ijana jya umenya ngo hari abandi ibihumbi 100 batakaye muri ubwo buhumbi ariko hari no gutakara mu mutwe gutakara mu mutwe kumva ko wabuze igihugu wabuze uguharanira kandi wakabaye umufite ibyo ni byo niko gutakara mu mutwe gukomeye cyane ahanini bene ibyo bitekerezo by'abantu bakunze kugira byo kuvuga ngo aha ngo umunsi natwe rero twabonye agahenge umunsi natwe twabonye ziriya bikoresho umunsi twabonye igihugu umunsi twabonye tereyi umunsi tuzaba ari twebwe tuyobora igihugu natwe bariya tuzahumbisha urumva hari icyo kintu kimwe cyo kuvuga ngo watakaye ariko no mu byo wizera no mu byo wifuza bizahumbisha kizaza ugashyiraho n'ako kantu ko kuvuga uti aha n'ikindi gihe natwe ntituzaba tukita ku gahenge reka dutegereze bazareba no mu bahutu rero uwo mugenzi wanjye ndetse namubwiraga tuganira twicaye twari babiri aho ubwiraga ni ubu ngubu no mu bahutu ubu mufite generation yatakaye mufite generation yatakaye kuko urumva kuva
ngo kuko
ngororangingo yavuze namwe mutekereze ibyo abanyarwanda rimwe na rimwe hari igihe dusa nk'aho twibitavavuga ngo ntabwo ambasade bwifatanye ngo na Roni Roni iri Nairobi ngo kuko ngo Roni ngo yavuze ngo ngo kuvuga ngo jenoside y'abatutsi ngo yavuze ngo jenoside ngo yabaye mu Rwanda kandi iyo jenoside yabaye ntabwo jenoside yabaye mu Rwanda yabaye muri Amerika yabaye mu Bubiligi yabaye mu Rwanda kandi aho yahitanye ni Abanyarwanda ariko icyo baba bashaka kuvuga ni ukuvuga ngo hari abantu kubera ibikorwa by'abanyarwanda bitangiye kugenda bigaragara n'ibintu abantu wenda batari bayishyikiro bitangiye kujya hanze byerekana ko uretse abatutsi bishwe muri iyo jenoside ko ari n'abahutu bishwe muri jenoside ibyo rero ni byo cyane cyane nka nk'iyo ambasade ubundi byo yahungaga ariko n'ubwize n'ibindi nyine abantu bavuga ngo tuzajya twibuka ngo se iyihe tariki ikibazo ntabwo ari ukwibuka ku iyihe tariki dushobora no kuba nyarwanda jus komishoni wenda yaratekereje tuzajya twibuka itariki 37 cyangwa se itariki ya mbere y'ukwa 13 cyangwa se iya mbere y'ukwa mbere ntabwo uburemere buri ku itariki bwinjiraho ahubwo icyo ukwiriye kwibuka niki uribuka iki bamwe bati twibuka abatutsi abandi bati twibuka abahutu ariko nabo bibuka inshuti z'abahutu mu byo abantu bakunze kuvuga ikintu kitari izina se ikintu kidafite ifatizo kidashobora gufata udashobora kumenya uko cyitwa ukibuka icyo ngicyo ni ukugira ngo abantu bamenye ko ibi bintu ari ibintu biremereye cyane ntabwo abantu bashobora gushakisha abayoboke mu nzu z'abanyarwanda ibyo byaba ari agahomamunwa byaba ari ugushinya kure umuntu avuga ngo twateraniye aha ngaha mu Bubiligi ngo tugira ngo dushakishe abayoboke kubera ko ibintu by'ingenzi umuntu wapfushije yibuka ari wenyine ariko agira n'imana iyo abonye n'abafatanya nabo kugira ngo bibe icyaha ntabwo rero kugira ngo buri muntu wese yicare mu bwigunge ngo yibucyabe n'undi yicare mu bwigunge yibucyabe abashobora babikora ariko twebwe icyo twahisemo ni iki ngiki cy'uko buri mwaka kandi tukazabitoza n'abandi buri mwaka n'igihe tuzaba tutariho tukakomeza kumenya yuko twagize ibyago bikomeye cyane ariyo mpamvu twahuye nyine ubundi kera y'abantu babaga bapfushije bagize ibyago nk'ibyo ngibi numva koko bisigaga ivu ndetse sinzi ko dufite n'aho twavana ivu ryo bihagije byo kwisiga ni ibyo rero nagira ngo bavandimwe kwifatanya na buri wese ufite akababaro muri iki gihe hari twese turagafite nta uko duteranira ahangaha ntawe utarapfushije kwifatanya natwe ariko cyane cyane tuzirikana abazadukomokaho kugira ngo ibyo dukora byose tugerageza kureba mbese ko ayo madorobo atongeye gukorwa mu gihugu cyacu ibyo ngibyo umuyobozi w'inama nagira ngo tugere ahangaha mbasure imiryango murakoze kandi mugira umunsi wo kuzirikana nyine aya marorero urakoze urakoze cyane Dr. Theogene Rudasingwa utabanyarwanda bikoreye insyo ebyiri babayobozi b'abaturage ati izo nsyo ebyiri zikaba ari jenoside yakorewe abatutsi na jenoside yakorewe abahutu ati jenoside ntipfa kwikubita aho ngaho ni ikintu kiba cyaravuye muri ayo mateka yacu mu buyobozi bubi ibyo bikaba bidusaba ubutwari bwo kwemera guheka izo nsyo ariko ari nako twibaza kuri ejo hazaza habadukomokaho ntitubasigire ibyatunaniye ntitubasigire ibyatuzengereje
wagize uti generation y'abahutu yaratakaye hari generation rwose itakaye kuva muri ya myaka 90 kugeza no munsi ati nkuko mbere yabo bahutu hari harabayeho generation z'abatutsi zari zaratakaye icyo wise mu cyongereza lost generations cyangwa se za generation perdue mu gifaransa ni ibintu rero byo kwakira ariko tukabyakira n'ubutwari ya never again ikaba koko never again plus jamais mu gifaransa ikaba koko plus jamais urakoze rero reka noneho nyuma yawe twumve ijambo rya president wa komite nkuru nshinga bikorwa ya Rwanda Truth Commission bwana Jonathan Musonera igihe cyane cyane ko kinagiye agombaga gukurikiraho ubuhamya bw'uwitwa Akishuri Abdana ariko makuru akomeje kongeraho nuko ari mu nzira akaba bahuye n'ibibazo kuri autoroute ariko turacyategereje kwaza bahuye n'ikibazo cya transport ni benshi hari n'abandi muri twe bari bahuye nacyo batagira n'uko kugiye kandi bari bitabiriye ubutumire bwa la komisiyo ya Rwanda ariko kuko aricyo gihe nari nirengagijemo kuza kwerekana Abdala nk'umutumirwa uvuye muri indi shyaka FPP gukasa akaba mu Faransa akaba Rwanda Truth Commission idatumira gusa abantu ku giti cyabo cyangwa se abantu abayoboke b'amashyaka atandukanye cyangwa se muri sosiyete sivile mu rwego yari yatumiwe nk'umukuru w'ishyaka inshuti muduteze amatwi kuri umwana mayi ijambo rya nkoranyambaga kuri nawe wagizwe minisitiri w'intebe muri guverinoma iri mu buhungiro ubwo wenda abatari bamuzi baraza kumubona nta kiganza agataho ariko hari abandi batumirwa bari baje bitabiriye uyu muhango nacyo gihe nyine cyo kubagaragaza ntabwo ikora surprise nza kubereka n'umwe ku rwego rw'ishyaka wari watumiwe ariko hari n'undi uhagarariye n'umutumirwa nawe waje ku rwego rwa MN Inkubi mu Murenge Bwana Turikumana Jean de Dieu ari hano nari nzi ko nza kumwerekana ku rwego rw'abantu bo mu mashyaka kugira ngo mutabona ko iki gikorwa cya Rwanda Truth Commission ari icy'abanyamashyaka gusa cyangwa se ari icya New RNC cyangwa se MN Inkubiri cyateguwe ku rwego gusa rwa komisiyo ubwo nabwo nongera nkabagezaho undi mutumirwa ambasaderi Muzehe Munyeshyaka Ildefonse nawe wari wagize ikibazo cya transport akunda komisiyo ukuri Rwanda abikunda cyane n'ubushize muri conference yari yabaye ku itariki 25 Werurwe yari yagitabiriye ngo no mu bindi biganiro maka bizajya biba ngo bazajya bamuzirikana cyangwa se none abishaka nawe yabyandikishemo atubere umuyoboke kuko dushaka umuntu wese uvuga ukuri ku byabaye cyane ko n'umusaza azi n'amateka yajya dutuza nk'uko Dr. Inkiko yabitubwiye buriya njye nakunze abanye bwanjye nk'umuntu wari ukuze ahibereye utubwira ukuntu byagiye bipangwa abatutsi bakicwa mu gihe rero hari n'undi ugiye kutubwira ukuntu ubwicanyi bw'abahutu bwagiye bupangwa nabwo mu gihe rero Akishuri Abdala wagombaga kutuha ubuhamya aratwutanga nyuma ariko umwanya tuwuhe Jonathan Musonera nawe atubwire ku burenganzira bwo kwibuka ku bahutu biciwe akongeraho ati tugomba gutsinda ubwoba handitse ngo vainc la peur ijambo ni ryanyu Musonera urakoze cyane umuyobozi wa gahunda nanjye reka nshimire abambanyirije bafashije
umarurirwa ya bayi mu gihugu cyacu ariko yari kugira icyo mvuga nagira ngo mbasabe umunota umwe twibuke twibuke abaguye muri ayo marurirwa bose. Akenshi iyo ngeze muri iki gihe cyo muri uku kwezi kwa kane kuko ariko kwezi kwabayemo ubwicanyi karundura ngira gutekereza kwinshi tusubize inyuma mu byo nanyuzemo cyangwa se mu mateka nabwiwe n'ababyeyi nayo nasomye nkagira akababaro kenshi cyane nk'umunyarwanda nkagira akababaro kenshi kuko twagushije ishyano tugira ubuyobozi bubi bwagiye buduteza kwicana bukanadutera n'ubwoba bwo kubivuga no kuririra abacu bishwe n'ubwo butegetsi buba bwaragiye bukora nyuma hano. Impamvu nibana cyane ku byakozwe ku bwicanyi bwakorewe Abahutu njye nibaza impamvu tumaze iyi myaka 23 dutinya kubivuga tukanabivuga dufite n'ubu ngubu hari intambara yo kuvuga ngo kuki twemeza jenoside ngo kandi byemezwa na bamwe runise niyo yayikorewe turanirwa kubyemeza twe twayikorewe ahubwo kugira ngo tuyishyireho puresha ishyireho urukiko yemeza kuko yabiherewe ubwo bubasha yizicara ivuge ngo bariya abahutu bakorewe jenoside ubuzima z'imyaka ingahe bifite jenoside yakorewe abahutu turayibona kuko tuzi uko yakozwe tuzi uko yateguwe mu biganiro natanze bitandukanye nerekanye ko yateguwe uyu munsi sindi busubire mu byo navuze ahubwo harimo ibibazo ndibubabaze namwe ubwanyu mwicaye hano ibyo dukwiye kwibaza kuri aya mateka yacu. Uyu munsi duteraniye aha abanyarwanda turacyafite urujijo mu kwibuka ibyatubayeho. Niyo mpamvu ejo hari abibutse, uyu munsi hari abibutse, ejo bundi hari abari bibutse, ejo hari abazibuka, n'ejo bundi hari abazibuka. Kandi twese turi abanyarwanda bakorewe ayo marorerwa. Ariko ayo marorerwa ntituyavugaho rumwe. Kubera iki? Kuko turacyabaswe n'ubwoko bwangije ubwonko. Ari byo mu mvugo nyinshi nagiye numva ndetse zinababaje mu banyamashyaka batandukanye bumva ko badashobora gutinyuka guhagarara ngo bemeze ibyabaye ku Banyarwanda. Uretse ko hari igihe uzabona umwanya nk'ababaza ibibazo niba batemera ibyabaye ku Banyarwanda politiki bakora ni iki bashingiye ku iki. Uyu munsi turi aha tugisohora inyandiko yemeza ko twebwe nk'Abanyarwanda babaye mu butegetsi cyangwa se muri FPR twabonye neza itegurwa rya jenoside yakorewe Abahutu.
ya perezida Habyarimana yari itwawe na perezida w'Uburundi na Jamia n'abari babaherekeje. Tureba amarorerwa yabikurikiye ku ruhande rwa MNDCD biha ryategurwa no gushyira mu bikorwa neza kurimbura imbaga y'Abahutu, kuko bari bamaze kubona inzira y'uko abajenosideri bo muri MNDCD bari batangiye jenoside yo kwica Abatutsi, noneho bica Abahutu ntakibatangiye. Kandi noneho biba inkingi y'ubutegetsi bwa FPR mu rwego rwo gucecekesha Umuhutu wese. FPR bagera kuri jenoside yica Abatutsi mu Rwanda, yica Abahutu mu Rwanda, yica Abahutu mu nkambi zo mu Rwanda, yica Abahutu mu nkambi zo muri Congo. Irangije jenoside yigira Hutu intwaro yo kurashisha Umuhutu we ushatse gukora politiki idashingiye ku mitekerereze ya FPR, ari nayo mpamvu mubona kiriya kintu cyangwa umunyarwanda ntabwo cyategura mu muswa, cyategura mu buhanga burimo ubugome buhanitse. Umuhutu we agomba guhora apfukamye imbere y'Umututsi amusaba imbabazi. Umuhutu we ni umujenosideri agomba kujya mu icyo cyaha n'uzavuka n'utaravuka n'ubu bataratekereza kubyaha. Harimo abagomba kumusonera n'Umututsi ugambanira bene wabo, no ndavuga bicanye simvuga Abatutsi. Ubushize nabashyize mu bwoko bumwe, Abatutsi babicanye n'Abahutu babicanye bari mu bwoko bw'abicanye, n'abajenosideri bari mu bwoko bw'abajenosideri. Ntabwo Perezida Kagame ahagarariye Abatutsi, never. Ntabwo Habyarimana yari ahagarariye Abahutu, no. Ayo mareta ashora abaturage mu bwicanyi yarageze kwitwaza ubwoko, ibi bigashaka kugira ngo icyaha abantu bakoze cyitirirwe ubwoko tugomba kubyanga kandi tukabivuga. Izo jenoside bakora barangiza bakumva ko batagomba no kubyemera, tugomba guhaguruka ubwacu tukabiharanira tukabyemeza tukabivuga, roni tukayishyiramo igitutu byanze bikunze ikazabyemeza, kuko na FPR kugira ngo bemere jenoside yakorewe Abatutsi nuko twashyize igitutu kuri bo. Turabiyamamaza barahaguruka hirya no hino mpaka Loni irabyemera. None twebwe turavuga ngo ikimbabaza ni uko twaravuze ngo jenoside yakorewe Abahutu kandi dore ibimenyetso dutanga n'ababikoze n'ababiteguye, ariko muri abo harimo Abahutu benshi katerebenkurusa baduteye amacumu. Harimo muri abo baduteye amacumu n'abarokotse jenoside yakozwe n'abo Batutsi. Muri abo badutera amacumu bahetse abajenosideri bakoze iyo jenoside, none no kwibuka ntibabishobora. Kubera iki? Kubera ko ntabwo bahuza. Ntushobora kwibukira hamwe utemera amarorerwa yakorewe Abanyarwanda. Niba utemera amarorerwa yakorewe Abanyarwanda, uwagiye kujya iyo politiki uko iteye ite? Aho rero mukwiye kubasobanukirwa, niba munashaka gukora politiki mukore politiki ishingiye ku kuri, mukore politiki itibagiza ibyatubayeho, mukore politiki ihumuriza Abanyarwanda.
uyu munsi duteraniye hano mu Ruseri mu Bubiligi bwa mbere twibuka hamwe Jenoside yahitanye Abatutsi na Jenoside yahitanye Abahutu. Izo Jenoside zakozwe n'Abanyarwanda bari bahuje umugambi wo gukora Jenoside. Reka mbashimire mwese abaje kuko ni ubutwari bukomeye mwaje kugira ngo twifatanye kwibuka hamwe. Ku bacitse ku icumu mwese, mwaba Abatutsi, mwaba Abahutu, mwaba Abatwa, agahinda kanyu n'amarira yanyu turabisangiye. Ntabwo uyu munsi twahujwe no gukora cyangwa se kuvuga amadisikuru ya politiki, twahujwe n'agahinda n'amarira ibyabaye ku miryango yacu. Twaje kwibuka buri umwe ku giti cye, akababaro ke no kwibuka hamwe. Umunsi nk'uyu ndagira ngo twibaze ibibazo bitanu. Icya mbere, kuki twibuka? Icya kabiri, kuki twibuka hamwe? Icya gatatu, icyo twibuka, ibyo twibuka twabyubakisha institutions dute? Icya kane, ese amakuba nk'aya avuze iki mu buzima bwacu? Icya gatanu, dukora iki? Ibyo ni ibibazo mbahaye, ntabwo turi bubisubize kuko si cyo cyatuzanye. Buri wese abijyane, ubwo tuzashaka igihe cyo gukora ibiganiro, tuzashake n'ibisubizo. Tuzi neza ko kwibuka imibabaro twanyuzemo bidutera uburibwe. Tuzi ko umucyo n'umwijima twanyuzemo uduhahamura, ugashobora no kuduhungabanya. Ariko kandi tuzi ko Abanyarwanda twese n'igihugu cyatubyaye bikeneye kuvurwa no gukira. Tugomba kwishyira mu mwanya w'abandi tukamenya umubabaro wabo. Igihe akababaro kawe ntari nakamenya ngo kambabaze, utari wamenya kanjye ngo kakubabaze, turakomeza. Tugomba kwishyira mu mwanya wa mugenzi wawe, ukumva akababaro ke, ukumva we yapfushije ababyeyi be, abavandimwe, abana be, nawe ukibaza ute se akababaro kanjye karusha ke ububabare gute. Aho nituhagera nibwo tuzavuga rya jambo ngo never again, ntabwo nzongera. Icyo gihe bizadufasha kumenya gusaba imbabazi no kumenya gutanga imbabazi, bya nyabyo atari byo duhatirwa. Ubitegetswe n'umutima nama wawe, ubitegetswe n'akababaro ko kwishyira mu mwanya w'undi. Dukunze kuvuga ngo ntibizasubire, aribyo navugaga never again. Kugira ngo bitaba imvugo gusa, tugomba kwibuka buri umwe ku giti cye kandi twese hamwe. Ntibizasubire ibanzirizwa no guca burundu umuco wo kudahana. Umuco wo kudahana ni wo ukurura Jenoside, aho abakora ibyo byaha bitegenya bakajya banyabyivuga nk'ibigwi byo uko barimbuye abantu. Najyaga numva tukiri mu gisirikare ukumva bariya bicanyi bakaza twabanyoye, ukanabanza ukibaza se ni ibiki banyoye, naho harakubwira abantu
bisobanura ni uko babishe nta media nta gutitira ukibaza se iki gihugu kizagara kirahiye kwibuka bitanga umucyo washyo umwijima watwikiriye abaguye muri jenoside n'abacitse ku icumu umucyo ni wo wonyine uhashya umwijima abajenosideri bitwikira kuyita izina jenoside no kwatura tukavuga abakoze mu marorerwa kugira ngo inshingano y'ubutabera tuyigereho nibyo byonyine byafasha abanyarwanda gutera imbere turi igihugu kimwe cyitwa u Rwanda twitwa abanyarwanda nubwo twitwa abahutu abatutsi abatwa ariko turi umuryango umwe iyo igice cy'umubiri kimwe kibabaye umubiri wose urababara iyo niyo mpamvu nyamukuru tugomba kwibuka hamwe niyo mpamvu nyamukuru twemeza ko jenoside yakorewe abahutu yakozwe niyo mpamvu twemeza ko jenoside yakorewe abatutsi yakozwe niyo mpamvu turi umubiri umwe iyo igice kimwe cy'umubiri kirwaye umubiri wose urababara nitwibuka hamwe tuzashyira imbaraga hamwe tuzashyira ibitekerezo hamwe kuko twibuka hamwe uko kwibuka hamwe no gushyira hamwe no kwishyira mu kababaro kundi nibyo bizadufasha kubaka hamwe u Rwanda rw'ejo tugomba kureba kure birenze urupfu umubabaro n'inkomanga kugira ngo twubake ejo hazaza ejo hazaza hatarangwa na jenoside kuko twiyemeje gushyira mu bikorwa imvugo mu ntibizasubire kandi tukabishyira mu bikorwa ejo hazaza harashoboka ariko tugomba kuhashaka no kuhakorera ntihazubakwa ejo hazaza kuko nitutabiharanira ngo tubikorere aho ejo hazaza ntihazakunda tugomba gutangira kuhubakira na uyu munsi tugomba gutangira kubaka ejo hazaza ubu nta wundi uzahubaka uretse twe niyo mpamvu tugomba kwiyigisha tukigisha n'abazadukomokaho niyo mpamvu amaherezo ibyo twibuka byose tuzabishyira mu ntangiriro y'itegeko nshinga rizayobora u Rwanda rw'ejo ibyo twibuka tugomba kubishaka tukabyiga tukabyigisha kandi tukabungabunga umutekano wabyo ibyo twibuka bigomba kuba umusingi wo kugira ngo twubakireho ibikorwa byose mu kwibuka tugerageze kureba niba kubabara twanyuzemo hari icyo biduhishurira muri tugenda kuri iyi si n'impamvu turiho abakoze jenoside bo bahisemo kwica abishwe ntabwo bahisemo kwiyahura yumvikane neza abakoze jenoside bo bahisemo kwica abishwe cyangwa se abakorewe jenoside ntabwo bahisemo kwiyahura barishwe bicwa n'abo jenoside
kumpande zombi nababwiye ngo abajenosideri n'ubwoko bwabo bicanyi b'abahutu b'abatutsi n'abajenosideri nimbivuga niyo mujye mwumva abo bantu bombi kuko nabi n'abajenosideri none se ari abacitse ku icumi cyangwa sosiyete nyarwanda twabyifatamo dute abantu ku isi hose bakora iki umucikacumu w'umuyahudi witwa Dr. Victor Frank wanditse igitabo A Man's Search for Meaning umunsha make bitanga nk'ihurizo cyangwa se disappear cyangwa se suffering meaning suffering meaning Dr. Frank arasobanura ngo iyo tubabaye ntihagire amasomo tuvanamo bisa nkaho ntacyo tubereyeho ku isi maze tukarushaho kwiheba aragira ati ntukabaze icyo ubuzima bugomba kuguha ahubwo wibaze icyo ubuzima bugushakamo icyo ubuzima budushakamo ni ukureba inyuma buri umwe agomba gushaka icyo yakora kizuzuzwa imbere hazaza buri umwe muri twese cyangwa se twese hamwe tugomba kugira kwizera no kwiringira ejo hazaza ejo hazaza twahatangiye uyu munsi twemera amateka yacu twemera jenoside yakorewe abahutu jenoside yakorewe abatutsi tugahagarara ku maguru yacu tukabona ngo twishyize hamwe nk'abahutu n'abatutsi kugira ngo twibuke izi jenoside uko zakozwe kandi tuvuge ngo ntabwo bizongera tubiharanire reka dukomeze urugendo tugana imbere twibuka hamwe twicuze tubabare kandi twivura ibikomere reka turabure burundu umuco wo kudahana reka turenge urupfu uburibwe n'inkomanga reka twubake igihugu kitazongera kurangwamo jenoside reka twubake igihugu kirangwamo ubutabera kuri buri wese ndagira ngo nsoze iri jambo bavandimwe mbashimira mwese ko mwitabiriye kuza kwifatanya muri aka kababaro n'agahinda ko kwibuka abacu twese hamwe ndagira ngo mbabwire hari undi umuyahudi w'umucikacumu witwa Eli Wiesel wagize ati kutibuka jenoside ni ukwica bwa kabiri nimureke tubaha twiyemeje kutazakomeza twiyemeje ko tugomba kuzakomeza kwibukira hamwe buri mwaka twibuka jenoside yakorewe abatutsi jenoside yakorewe abahutu twibuka akababaro ka buri umwe wese twishyira mu mwanya w'undi kandi niturangurura amajwi yacu tukavuga ngo ntibizasubire tukavuga ngo never again bizaba bivuye mu mitima yacu twiyemeje gukora ibishoboka byose ngo imvugo ibe ingiro kandi tuzabigeraho amahoro n'imigisha y'Imana bibane nawe
gihe mu ntambara amahoro yuzuye nahabonera ikigeragezo kirenga ikindi gihinduka mu minsi isigaranye Mana uzandengere Ishamu baba ba Nami satana Nandika Nijia mumuriro Wandiye kona data Nijia mumazi Wandiye kwa tata ntandukanya n'urukundo wankunze nami mbese n'inzara cyangwa n'ugupfusha n'ukugambanirwa cyangwa se n'ugutotezwa ndacyambaye uyu mubiri bamuzandengere ishamu baba ba nami satana Mana yanje ni jamu muriro Yesu we ndiye kona